Alright, twagarutse mu ndirimbo zisobanuye ako uyu munsi bagize I can't hate you anymore cyangwa se ntabwo nyibashije kukwanga. Alright, umva amagambo neza witonze. Icyumba kirimo gusa gishobora kukwangiza rwose. Tuzi urimo ugatuma ushaka gusakuza ndetse bikagutwara nk'umusazi. Nagerageje kwikuramo izina ryawe, yewe natwitse n'amafoto yose twari dufitanye, ariko ibyo ntabwo byantabaye. Iyo ese ni gute twareka ikintu tutigeze tugerageza? Iyo ariko n'ubundi nanone nturambwira impamvu. Iyo umva amagambo, twubatse urukundo none ruri gusenyuka tureba nkaho ntacyo byari bidukwiye. Nagerageje gukora iyo bwabaga, ariko sinaguhaye ibyo wifuza. Waragiye uransiga ubu ubuzima bwanjye ngo wibonere icyo wishakira gato, ariko uko nagerageza kose ntabwo nyibashije kukwanga. Alright, ntabwo gishoboye kukwanga rwose. Ntabwo ukiri wa muntu ugahuza uri we, wa wundi nahoraga nifuza buri gihe. Gusa ni ikimwaro nta kundi. Inama ariko ugomba kwira mbere y'uko ahanagura umucyo uri mu maso yawe. Gusa sinabasha kugenda kuriya njyewe rwose, niyo mpamvu nahisemo kureka bigende n'ibyawe byose. Iyo ariko ntabwo bivuze ko bitababaza. Twubatse urukundo none urasenyuka tureba aho ntacyo byari bitubwiye. Nakoze iyo bwabaga rwose, ariko ntabwo nize ngo ibyo wifuzaga rwose. Waransize uragenda unyibira umutima n'umubiri n'ubuzima kugira ngo ubone icyo wifuzaga, ariko uko nagerageza kose nshoboye kukwanga uko. Rimwe na rimwe ibyo wakomeje ugafata cyane biragucika bikagenda ubireba. Ayo ese nzabasha kubyumva neza byibuze? Alright, twubatse urukundo none ruri gusenyuka tureba nkaho nta kintu bitubwiye. Nagerageje guhereza byose nari mfite, ariko ntabwo naguhaye ibyo wifuzaga byose. Waransize mu buzima bwanjye kugira ngo yibonere ibyo wifuzaga, ariko uko nagerageza kose nyine ntabwo nibashije kukwanga. Twarabyubatse none biri gusenyuka aho ntacyo byari bivuze. Ntabwo byose nari mfite pe, ariko wowe ntabwo wigeze unyurwa. Iyo waransize mu buzima bwanjye kugira ngo ubone ibyo wifuzaga byose, ariko uko nagerageza kose sinyishoboye kukwanga. Ntabwo ngishoboye kukwanga.